Nongeye kubasuhuza nshuti zanjye, ni Clemence n'ubundi tugiye kubana mu gikoni. Uyu munsi nkaba ngiye kubagezaho uko bakora isosi. Isosi turakoresha intoryi, tugakoresha karoti, tugakoresha inyanya, tugakoresha igitunguru na puwavuro, tugakoresha salisa, tugakoresha ubunyobwa, tugakoresha n'udusambaza. Isosi nziza cyane, isosi yo guteka, wamara kuyiteka ukaba wayirisha ubugari, wayirisha akawunga, isosi iryoshye cyane. Reka mbagezeho ukuntu iyi sosi tugiye kuyitegura. Ubwo icyo tugiye kubanza nk'ibisanzwe, tugiye kubanza dufate puwavuro tuze kuzoza, turoza n'inyanya kugira ngo tuze kuza gukora ibintu bifite isuku. Inyanya turazoza n'urusenda turarwoza. Turabyoza, turabanza tubironge n'amazi meza, turangiza tubishyire ku kintu gifite isuku, tubanza kubikorera isuku. Murabibona twamaze kubikorera isuku. Ubu ngubu icyo tugiye gukurikizaho ni uguharura karoti, tugiye kuziharura, ubundi n'intoryi tuzihate. Nitumara kubikora, ubundi dukomeze igikorwa mbere ku buryo tugiye gukora isosi iryoshye cyane cyane. Karoti nziza rwose, murabona ziracyari fresh. Aha ngaha ni karoti ziba zitamaze, nta nubwo ziba zirengeje iminsi 2 zivuye mu murima, ni karoti nziza cyane. Tugiye kuziharura zose tuzisoze, ubundi dukore n'intoryi, ubundi dutangire dutegure ifunguro ryacu riteguye neza cyane, isosi iryoha cyane. Noneho iyi sosi kuyikora mu mbeho, akavura kaguye, byo biba birushijeho. Murabibona ko tumaze guhata intoryi, tumaze guharura karoti. Icyo tugiye gukora, tugiye kuzoza neza, tuzishyire ku isahani. Tugiye kongera dushyiremo andi mazi, kubera ko amazi twakoresheje ntabwo asa neza, ariko turabanza dukorere n'isuku aho twahatiye, tuhakore neza. Aha ngaha turongera tuzoze no mu mazi meza nanone, kugira tu makinge sure ko isuku twakoresheje ihagije. Ibintu byose umuntu ategura agomba kubikorana isuku ihagije, kugira ngo bitaba byateza ikibazo mu nda ku babirya. Ukongera ukabyoza neza. Ukabyoza neza, ubundi ukabikura mu mazi. Tugiye kubikura n'ubundi mu mazi turi gukata. Duhere ku ntoryi, ubundi turaza gukurikizaho na karoti. Intoryi zo nzicamo kabiri gusa, nta birenze, ni ukuzikatamo kabiri. Turazikatamo kabiri. Muri kubibona tugiye gukatamo kabiri. Intoryi turazikata kabiri, twazogeje, twazihase, turakata kabiri. Niturangiza dukate na karoti. Muri kubibona ni intoryi nziza cyane. Intoryi turazisoje, ubu ngubu tugiye gukata na karoti. Turakoresha uburyo busanzwe. Karoti nazo bazikatamo amoko menshi, ariko turakoresha uburyo busanzwe. Karoti nazo turi buzikate, turazikata muri ubu buryo. Ariko hari uburyo bwinshi bwo gukata karoti, ariko uyu munsi turateka tuzikase muri ubu buryo. Muri kubibona. Tugiye gukora isosi iryoshye cyane, isosi nziza pe, isosi ya karoti n'intoryi n'isambaza nkeya zishoboka kugira isosi iryohe, n'ubunyobwa n'inyanya, isosi iryoha cyane. Murabona ko karoti tuzisoje. Ubu igikurikiye tugiye gukata na puwavuro, dukate n'igitunguru, ubundi dutangire dutegure ifunguro. Ifunguro tugomba kuritegura twabanje gutunganya ibirakenerwa byose kugira ngo mu kurikora ntibize kudutinza. Turakata igitunguru cyose, dukate na puwavuro. Puwavuro ni ukuyikata imbuto twazikuyemo, kuko imbuto ntabwo ziba ari nziza, umuntu abanza kuzikuramo. Puwavuro uri kubona nakase tureture bitari birebire cyane, ushatse wakata mu yindi moderi, watukata ari tugufi, n'igitunguru nagikase ari kirekire, ushatse nabwo wagikata ari tugufiya, biterwa n'uko wahisemo kugikata. Puwavuro yose turaza kuyikoresha nayo. Ubu ngubu ducanye gaze, tugiye gutangira duteke, ariko isosi tugiye gukora tugiye kubanza tugire ute, dukarange intoryi. Intoryi turabanza tuzikarange, tuzikure mu mavuta, kuko intoryi ntabwo wazikarangana na karoti. Karoti zirakomera, intoryi zoroha gushya vuba. Ubanza kunyuza intoryi mu mavuta atari na menshi, ukaba uzishyize ku ruhande mu gihe utegereje yuko na karoti ziza gushya. Ubwo rero ahangaha dushyizeho isafuriya, tugiye kubanza turebe ko yumuka. Nimara kumuka dushyiremo amavuta, ubundi dutangire guteka isosi yacu. Ahangaha tumaze gushyiramo amavuta, murabibona nta nubwo ari menshi, aya ngaya rwose arahagije mu kuba yakora intoryi. Ubu rero tugiye gushyiramo intoryi, shyiramo witonze, ubu amavuta yamaze gushya. Murabibona ntabwo ari amavuta menshi, shyiramo zose, turaza kuzigaragura kugeza igihe ziri buze kuzira. Ubona ko harimo amavuta makeya. Mu gihe intoryi ziri kuri gaze n'inyanya tugiye kuzitunganya, tugiye kuzirapa. Hari abantu ushobora gukoresha blender, ushobora kuzirapa, ushobora kuzihata neza ukazikatagura udafite rape, udafite na blender, kugira ngo zize kuba zimeze neza. Ariko turabikora tunabifatanya no kujya tureba ko intoryi kuri gaze ziri kugenda zishya neza. Kubanza gukata imitwe, muri kubibona, unabanza gukata imitwe ukayikuraho neza, ubundi ukabona ukarapa cyangwa ugashyira muri blender. Icyo umuntu yumva afite kitamugoye nicyo akoresha. Ahangaha naho murabona ko intoryi zatangiye gufata akarangi, ubundi umuntu agenda arubirindura akarwubika, nimba rwari rugize rutubitse kugira no munsi hashye, ukagenda wubika. Nta nubwo zitinda ku mbabura zo zihita zishya. Murabibona ukuntu zimeze, murabibona ko zafashe irangi, zahindutse ziri gushya. Ndagenda ngaragura. Murabibona ko ziri gushya, mu kanya ndaba nzikuyeho, kanya ndaba nzikuyeho rwose, muzibona ko zahiye. Mwabibonye? Ubu tugiye kuzarura, tugiye kuzikura muri aya mavuta, n'ubundi iyi safuriya dukomeze tuyitekeremo na karoti. Murabibona, ni ukuzikuramo, ni ukuziteka nka bufiriti, tukazarura, tukazikura mu mavuta. Murabibona ko zose ubu ngubu twazikuyemo. Ubu tugiye gushyiramo karoti. Ubundi ni ugukoresha amavuta yavuye mu ntoryi, niyo tukarangisha karoti, nta yandi twongeyemo rwose. Ubu icyo tugiye gukora, tugiye gushyiramo akunyu, dupfundikire iminota 5, turebe uko bihagaze. Ubundi iyo uri gupfundura umufuniko, amazi ari ku mufuniko amanukira mu biryo. Ubundi niko guteka neza bigenda. Muri kubona ko intoryi nazo zatangiye kugenda zishya gake gake. Reka turebe ko karoti zacu zahiye. Zahiye pe, zahiye. Ubu ngubu tugiye gushyiramo puwavuro n'igitunguru. Baragure. Ubu murabona ko biri kugenda biba fureshi. Reka turebe aho bigeze dupfunduye. Urabona ko bimeze neza. Ubu tugiye gushyiramo tungurusumu, tungurusumu tugaragure. Aha ngaha muri kubona ko natetse, ntabwo nari nashyiramo intoryi, ariko igihe cyo kuzishyiramo kirageze, kuko ari puwavuro ari n'igitunguru byose murabona ko bimeze neza, biri gushya. Impamvu ntahise nshyiramo intoryi ni uko zari zahiye. Iyo zahiye cyane ntabwo ushyiramo biri gushya kugira ngo zitangirika. Intoryi tugiye kuzishyiramo rero, ni za ntoryi twabanje kunyuza mu mavuta, ubundi tugaragure, tubigaragurane byose, tugaragure. Muri kubibona ukuntu bimeze. Tugiye gupfundikira gakeya, ubundi dushyiremo za nyanya twarase. Murabibona, ubu tugiye gushyiramo inyanya twaratse, ubundi dukomeze dukurikirane igikorwa. Tugiye kugaragura. Muri kubibona neza, sosi y'intoryi iryoha kubi na karoti. Tugiye gushyiramo na salisa. Murabibona bimeze neza. Reka dushyiremo na salisa. Dushyiramo yose. Twakoze isosi nyinshi itari cyane, dufite n'abashyitsi baje kureba uburyo ikiganiro tugikora, tugiye gusangira ubugari. Muri kubibona ko bimeze neza cyane cyane. Ubu tugiye gupfundikira mu kanya, ubundi dushyiremo amazi. Ahantu hari ibiryo biri guhumura mwa bantu, side food kabisa, isa neza, urumuri rukeya. Side food, side food kabisa. Mwabibonye? Ukuntu bimeze fresh: intoryi, imiteja, puwavuro, igitunguru, agatungurusumu n'akunyu. Murabona ukuntu byahiye. Ubu tugiye gushyiramo amazi, tugiye gushyiramo amazi. See the food, see the food. Ahangaha turi guteka intoryi rwose. Ikiganiro cy'ukuntu twabiteguye n'ukuntu bimeze turaza kugisanga kuri channel ya Clemence. Ahangaha rero tugiye gushyiramo amazi, ubundi tuze gutegereza bibire neza. Muri kubibona? Garagure, ntabwo umuntu agaragura cyane kugira ngo bibe bimeze neza. Ni ukubibona, twongeremo andi mazi, ni makeya. Ubu tugiye gupfundikira, tugiye kubanza ariko dushyireho ubunyobwa kugira ngo bitogotane. Tugiye gushyiramo ubunyobwa ubundi togotane. Turashyiramo ubunyobwa ariko butari na bwinshi, butari bwinshi pe. Muri kubibona? Ubunyobwa iyo umuntu abushyizeho rero ntabwo ugaragura kugira ngo butaza gufata hasi. Murabona ko isosi yabize, imeze neza. Ubu tugiye gusukamo na za sambaza, ubundi dupfundikire ishye neza, ariko tutagaraguye, turagaragura imaze gushya neza. Tugiye kureka ubunyobwa bushye, hagati aho n'amazi y'ubugari aba ari kuri gaze, ubundi tukarisha ubugari. Ibiryo byahiye, murabona isosi ukuntu imeze, yageze ku meza. Murabona n'ubugari ukuntu bumeze, bwahiye. Ubu tugiye kurya. Ngewe n'ubundi nikundira agasenda, muri kubibona, agasosi karimo agasenda kaba ari sawa. Biraryoshye we, ariko birashyushye we. Biraryoshye pe. Tubanze turye, ubundi n'abashyitsi barye. Biraryoshye pe. Agasenda kate cyane gakore. See the food kabisa, biraryoshye pe cyane. Inshuti bavandimwe rero, ndabashimiye, bashimiye uburyo twatangiranye mu gikorwa cyo guteka isosi iteguye, uko twagiye tubikurikira kugeza ku musozo. Ni isosi iryoshye cyane, iraryoshye pe. Rero ndabashishikariza gukomeza gukora kuri subscribe, muntera courage, nambabwira ngo nimukore share, nimukore comment, inshuti n'abavandimwe mubasangize ibiganiro byanjye. Ubutaha muri comment muzambwire ikiganiro mushaka ko dukurikizaho. Murakoze, ciao ciao.